Umugore yari afite umugabo, ariko agakunda kumuca inyuma akigira mu bandi bagabo. Aza kubyara umuzungu, abibonye biramuyobera, niko kubwira umugabo ati: "Ntimureba ko umugani ugana kariho? Ntibavuga ko usetse umuntu atwita mubyara? None ndorera ishyano rimbayeho, mbyaye umuzungu twirirwa duseka ngo yambara nabi." Umugabo yagiye ku kazi, asiga imuhira batetse igikoma. Agarutse asanga cyashize, aricecekera yigira kuryama. Nijoro umugore yumvise abajura bahonda urugi, abwira umugabo ati: "Nyabuna byuka wumve igikoma." Umugabo ati: "Mwananiwe kukimpa butarira, none mukimpaye mu gicuku." Umubyeyi yabwiye umwana we ati: "Ariko wa mwana we, wajya urya ubyitayeho." Noneho umwana bongeye kumuha ibyo kurya birimo agasupu, kuko atamiye akabyimenaho hose. Nyina amubonye ati: "Ibyo wakoze noneho ni ibiki?" Umwana ati: "Ese ntiwambwiye ngo njye ndya mbyitayeho?" Umugabo yataramanye n'abandi, bigeze haracikwa arasura. Akozwe n'ikimwaro, yihamagaza injangwe yari hafi aho. Abandi bati: "Niko sha, kuhamagara injangwe usuza imbeba?" Umugabo w'umukire ari kugenda mu nzira, nuko atsitara ku birenge by'umukene wicaye hasi ari gusabiriza. Ararakara cyane ati: "Wa mbwa we!" Nuko wa mukene arahaguruka, amunyara ku nkweto. Wa mukire ararakara cyane, nuko umukene aramubaza ati: "Niko se, urakajwe nuko imbwa ikunyaye ku birenge?" Umusaza yagiye kwigira guhazwa, nuko padiri aramubaza ati: "Ku mukirisitu ni ikihe kintu kiryoha?" Umusaza aramureba, aramusubiza ati: "Haryoha urwagwa, kuko urarunywa ugasinzira." Padiri arumirwa, kuko yari ategereje ko amubwira ko haryoha ukarisitiya. Umubyeyi yaherekeje umwana we kubwirwa amanota ye yo ku ishuri. Bahagera bakerewe, basanga bari guhamagara ba nyuma. Umwana agize ibyago ahamagarwa muri bo. Nyina agize ngo aramutuka ko yabaye uwa nyuma. Umwana ati: "Have, byose ni wowe, iyo utankerereza aba bampamagaye mu ba mbere." Umukecuru w'umunyamerwa yagiye ku isoko, agura ikiro kimwe cy'inyama n'agakono ko kuzitekamo. Ageze mu nzira ahura n'umuntu, aramubaza ati: "Ese mukecuru, isoko ryaremye?" Umukecuru ati: "Ni ikiro kimwe." Arongera ati: "Ndakubaza niba isoko ryaremye." Undi ati: "Ndaziteka muri aka gakono." Umusaza yagiye gutega imodoka arayibura. Haza kunyura ikamyo irimo igenda isohora umwotsi mwinshi cyane, uramunukira. Nawe ati: "Nabuze izinjyana, ariko izinsurira zo ntizibura. Iriya si igenda isura ntiruhuke, nayigendamo nkagera iyo njya ntatumbye inda."